ndashaka kureba ko abantu twaba turi kumwe, menya niba ijwi riri kumvikana, Imana yacu ihimbaza. Tugize nanone amahirwe yiyongera ku yo twari dufite, aho tugiye kongera guhurira imbere y'Imana kugira ngo twige ijambo ryayo. Twagize amahirwe menshi muri iki gihe. Sinzi niba namwe mutabibona, kandi ayo mahirwe ndagira ngo nongere kubabwira yuko mudakwiye kuyapfusha ubusa. Twagize amahirwe akomeye, ariko aya mahirwe ntimukwiye kuyapfusha ubusa. Ubu buryo mu gihe gitoya cyangwa se kinini bitewe n'umugambi w'Imana, birashoboka yuko uburyo nk'ubu ngubu buzageza igihe bukavaho, kuko buri kintu cyose kigira iherezo. Kandi ndashimira Imana muri ubu buryo nabwo yemeye yuko ukuri gutambuka mu buryo bwayo, cyane ko mbizi neza ko hari benshi babigiriyemo umugisha bitandukanye n'uko byari bimeze mbere. Ntabwo mvuze yuko mbere umurimo w'Imana utakorwaga, ariko ubu ngubu mu buhamya mbona nanjye ubwanjye niyiziho, ni uko nzi yuko iki gihe cyatugiriye umumaro cyane. Uyu munsi amateraniro arabera mu Rwanda, akumvwa n'umuntu aho ari hose ku isi, kandi ntibibe ibyo gusa, na nyuma yaho uyakeneye akaba ashobora kuzongera agakurikirana icyo ijambo ry'Imana ryavugiye muri ayo materaniro. Mbese ni bande bagize amahirwe nkanjye yo gusabana n'Imana muri iki gihe? Jye ndahamya yuko iki gihe ari igihe cy'ijwi rirenga, kandi amahirwe itorero ryahawe ari kugana ku musozo. Twicishije bugufi nanone dusenge. Mana yacu udukunda, ni wowe washyizeho ibihe uburyo bikuranwa. Ni wowe wivugiye yuko ubwenge buzagwira. None ubutumwa bwiza bw'ubwami burabwirizwa ku isi hose, umuntu akabukurikira yicaye iwe, yaba yicaye, yaba aryamye cyangwa agenda. Ibyo rero ni ikimenyetso cy'uko uri guhamiriza amahanga yose, kandi ko vuba bidatinze uzima ingoma itazahanguka iteka ryose. Uduhe imitima igushaka, kandi uduhe komatana nawe cyane. Muri iki gihe cy'urubanza ruheruka kuri twebwe abagize itorero ry'Imana, uturinde gukerensa aya mahirwe nk'uko benshi bayakerensheje mu myaka yashize, abandi bakaba bari kuyakerensa bagacirwaho iteka. Uturinde gucirwaho iteka, ahubwo amazina yacu akomerezwe mu gitabo cy'ubugingo, mu izina rya Yesu Umukiza wacu. Amen. Nk'uko mwabitangarijwe mu cyigisho cy'ejo nyuma ya saa sita, umwigisha Alain Mucyo yadutangarije yuko insanganyamatsiko izaranga ibyigisho muri iki cyumweru ivuga ubutumwa bugenewe Laodikiya. Icyigisho cy'uyu mugoroba cyitwa Ibimenyetso by'irimbuka rije, ubutumwa bugenewe Laodikiya. Mbese murakurikiye ku buryo iki cyigisho muri kukireba aho muherereye kugira ngo dutangire? Imana ihimbazwe. Mu magambo yanditswe mu butumwa bwatoranyijwe volume ya mbere paje 285, ndagira ngo dusome amagambo ahanditse. Itorero rikonje ridafite ubuzima kandi ntirigire Kristo. Umugabo wo guhamya rivugaho agira ati: nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire. None mbabaza ikibazo. Ubu ko twirata ko turi itorero ry'Imana, aya magambo ari kudushima cyangwa ni amagambo atugaya? Ubu aya magambo atangiye aradushima cyangwa aratugaya? Itorero rikonje
ridafite ubuzima kandi ntirigire Kristo. Umugabo wo guhamya rivugaho agira ati: nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubiri. Yaba wari ukonje cyangwa wari ubize, nuko rero ukurakaza uyaze, udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Umuntu akubwiye ngo agiye kukuruka ni ikimenyetso cy'uko muri we ari kumva amerewe ati: ijambo rivuga ngo ngiye kukuruka. Uwaba yarigeze kuruka mbere yo kuruka habanza iki? Mu yandi magambo, ntabwo dukwiye kwirata turi itorero riteye iseseme muri iki gihe. Kugira ngo tubwirwe ngo ngiye kukuruka, nta wuruka atagize iseseme. Nuko rero kukurakaza uyaze, udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Ibyahishuye igice cya gatatu umurongo wa 15 na 15. Ita ku magambo akurikira. Ukuvuga uti: ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi, ndetse wambaye ubusa. Aha haravugwa abantu birata kugira ubumenyi mu bya mwuka kandi ko bafite isumbwe kurusha abandi, nyamara nta nyifato nziza bagaragaje ku birebana n'imigisha Imana yabahaye batayikwiye. Imigisha yose Imana yaduhaye twari tuyikwiye. Ijambo ry'Imana rirahamije ngo iyo migisha yose twayihawe tutayikwiye. Bakomeje kuzurwa n'ubugome. Mbese n'uyu munsi niko biri, kudashima no kwibagirwa Imana. Nyamara yakomeje kubagirira nk'umubyeyi ukunda kandi ubabarira umwana w'indashima kandi utumvira. Mwite ku magambo akurikira. Barwanyije ubuntu bwe, bakerensa kandi basuzugura amahirwe bahawe, maze bakomeza kunyurwa n'ibyishimo bari barimo, kuba indashima, imihango irimo ubusa, uburyarya butagira ukuri na mba. Mbese reka mbabaze, ibi bintu murumva binejeje ku buryo umuntu yagenda yirata ngo turi itorero ry'Imana, he kugira uvuga itorero ry'Imana, turi abantu batoranyijwe, mwe kurwanya itorero, mwe kuvuga itorero nabi. None aya magambo aratuvuga neza. Ubwibone bwa Gifarisayo barihimbaje kugeza igihe babwiye amagambo ngo: kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, kandi ntacyo nyine. Yahishuye igice cya gatatu umurongo wa 18. Aya magambo aramutse avuzwe n'umuntu ayikuriye mu kanwa ke atayakuye mu mwuka w'ubuhanuzi, yakoreshwa nk'imvugo yo kurwanya itorero mu buryo bukomeye. Kuko iyo tuvuga yuko itorero ritazaba Babuloni, tuba dukwiye no gusobanukirwa neza yuko impamvu ritazaba Babuloni nuko itorero ni igihome Imana yashyize mu isi, n'abantu Imana yifuza kugaragarizamo gukiranuka kwayo. Abo nibo bagize itorero ry'Imana, iryo ni naryo ritazaba Babuloni. Ariko umuntu ku giti cye cyangwa gurupe y'abantu, kubwo kwifatanya n'isi bakagira umwuka w'isi, bashobora kurema ubutatu bugize Babuloni. Ibyo ngibyo ijambo ry'Imana ntiribihakana. Nuko rero ijambo ry'Imana rivuze yuko itorero ritazaba Babuloni, banza wumve ijambo itorero rivuze iki. Igihe Yesu yabwiraga abigishwa ngo nimusenga, yaravuze ngo nimusenga mujye mugira muti: ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Iyo iby'Imana ishaka biri mu isi, abo babifite, abo babyakira, abo bumvira ubushake bw'Imana, nibo bagize itorero ry'Imana. Rero Laodikiya, ntabwo ubundi Laodikiya ari bivuze ijambo akazu yaze, ahubwo Laodikiya bivuze Lao people desire decision, cyangwa gufata imyanzuro. Ni igihe cy'urubanza. Nuko rero ugomba gusuzumwa kugira ngo ugaragaze ko ukwiye ubugingo buhoraho cyangwa udakwiye ubugingo buhoraho.
abantu bo mu itoro riheruka rero bo mu gihe cy'urubanza umubare munini n'abantu bumva bihagije bumva yuko dufite ubutunzi buhagije ariko ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye ubu butunzi buzadupfira ubusa ubundi gihe tugezemo ni igihe dukwiye kugaragaza amahame yo gukiranuka ariko cyane cyane noneho tukinga tukagaragaza ingingo igendanye n'iby'ubuzima kuko ubuzima bugeramiwe cyane ariko twarangije kunywa ku mwuka w'isi ibyo dusobanurira abantu n'uburyo twitwara ntabwo tugaragaza rwose yuko turi abaprotestanti nyakuri ahubwo hari benshi bagenda bagaragaza yuko nubwo batahawe umucyo nk'uwo dufite baracyafite umudendezo wa giprotestanti mu mutima aho umuntu ahaguruka akavuga ati jyewe nkurikije ibyo mbona ndabona nta muntu ukwiye guhorwa uburenganzira bwe bwo guhitamo niba uwo mudendezo umuntu awufite uwo muntu agomba kurekerwa uwo mudendezo we ariko muzabona yuko benshi mu bagize itorero ry'imana mu bagize itorero rya Laodikiya muri iki gihe ntabwo biteguye guhagarara bavuga batyo ahubwo umwuka warangije kubamira ni umwuka w'isi mbese ibyo bintu ni ukuri mbese umwami Yesu ntiyari yarohereje ubutumwa bukurikiranye bwo gucyaha no kuburira kandi ingingo abantu bumvaga bihagije mbese inama ze ntizasuzuguwe kandi zikangwa mbese intumwa ze ntizasuzuguwe kandi amagambo yazo akakirwa nk'imigani n'imihimbano y'inkora busa ubu uyu munsi ibyo tuvuga mu maso ya benshi byitwa amagambo y'abantu b'inkora busa abantu b'injiji badasobanukiwe Pawulo yigeze kuvuga amagambo akomeye cyane ngo dutekerezwa ko turi abashukanyi nyamara turi abukuru vuba bidatinze abantu bazifuza kongera kumva ijwi nk'iri ngiri be kongera kuribona rwose mbese intumwa ze ntizasuzuguwe kandi amagambo yazo akakirwa nk'imigani n'imihimbano y'inkora busa Kristo areba ibyo umuntu atareba areba ibyaha bizashyira iherezo ku kwihangana kw'Imana niba biticujijwe Kristo ntashobora kwemera amazina y'abantu banyurwa no kumva ko bihagije. Ntashobora gusabira abantu bumva ko badakeneye ubufasha bwe, bavuga ko bazi kandi bafite byose. Abantu bumva bihagije. Bumva ntacyo bakenye. Bibona nk'umufarisayo mu rusengero, igihe yarebaga umukoresha w'ikoro, akavuga ati "Mana ndagushimira ko ntameze nk'uriya mukoresha w'ikoro. Kuko jyewe mfite ibigaragara inyuma yuko ntawo mpuriye nuri mbese kugera ahangaha abantu turacyari kumwe icyigisho kiri kumvikana Laodikiya turi kumva iyo ariyo amagambo menshi agize iki cyigisho tugiye kureba aboneka mu bihamya by'itoro umuzingo wa gatanu page 711 kugera 718 mu cyigisho cya 46 cyitwa impending conflict cyangwa se intambara itutumba ndabizi neza yuko benshi muri mwe ntabwo ari ubwa mbere tuganiye kuri aya magambo ariko akenshi nubwo titre y'icyigisho yaba yayindi ujye witaho kongera kucyumva uko gishobora kureflectinga ukuri kw'icyo gihe duhagaze aya magambo ejo twarayasomye reka twongere tuyahereho Luka 12 umurongo wa 54 kugera 57 nuko abwira abateraniye aho nabo ati iyo mubonye igicu kivuye iburengerazuba umwanya muravuga ngo imvura iragwa kandi niko biri niyo mubonye umuyaga uturutse ikusi muravuga ngo haraba ubushyuhe kandi niko biri mwandyarya ko muzi kugenzura isi n'ijuru niki kibabuza kugenzura iby'iki gihe reka mbabaze ubu aho twicaye uyu mwanya turabasha kugenzura iby'iki gihe ubu twiteguye kugenzura iby'iki gihe muri iki gihe amagambo tugiye gusoma ari mu byakozwe n'intumwa page 161 ndagira ngo aya magambo tuyite muri iki gihe hari abantu benshi mu isi birengagiza ibimenyetso bigaragara Kristo yatanze
kugira ngo biburire abantu ibyerekeye kuza. Bashaka uko bacecekesha ibyo babona kandi bazi mu gimenyetso by'imperuka bisohora byihuta kandi si kabisatiriye umwana w'umuntu azahishurwa ku bicu by'ijuru. Abantu bagacecekesha umudendezo w'umutima na bagakora ku buryo bumva bagomba guhangana cyane n'uburyo ijwi ry'umwuka w'Imana ryemeza imitima yabo. Nyamara ibimenyetso byo bigakomeza gusohora byihuta kandi bisatira igihe Kristo azahishurwa ku bicu byo mu ijuru. Pawulo yigisha ko kutita ku bimenyetso bibanziriza kugaruka kwa Kristo ari icyaha. Abangaba bafite icyaha cyo kwirengagiza, Pawulo abita abana b'ijoro n'ab'umwijima. Ninde mu bari ahangaha wifuza guhinduka umwana w'ijoro n'uw'umwijima? Atera ubutwara bari maso muri aya magambo atari ko mwebweho bene data, ntimuri mu mwijima ngo umunsi uzabatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amahoro. Ntituraba ijoro cyangwa b'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinde ibisindisha, twirinde inyigisho z'ibinyoma, twirinde kwifatanya na Roma, twirinde kwifatanya n'inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma, twirinde kubona ibintu nk'uko isi bibona, ahubwo dusuzume twitonze kugira ngo tumenye aho duhagaze. Kristo yatanze ibimenyetso byo kugaruka kwe. Amagambo tugiye gusoma ni mu Bifuzwe byose page 129. Kristo yatanze ibimenyetso byo kugaruka. Yavuze ko dushobora kumenya ubwo azaba ari bugufi ndetse ubwo azaba ageze ku rugi. Ijambo ry'Imana riduhamirije ko tuzamenya uko ari bugufi ndetse ko ageze ku rugi. Niba wowe ntabyo ubona, nuko uri mu mwijima, uri umwana w'umwijima, uwagukurikira uri impumyi ishobora kumuta mu rwobo. Ariko reka mbabaza ikibazo. Ubu ntabwo mwari mwumva abantu babwiriza muri iki gihe babwira abantu ngo corona ntabwo isoza ubuhanuzi bwa Bibiliya. Nta kivuze mu buhanuzi, ibyo ni ibintu bisanzwe. Natangajwe n'ikintu gikomeye mu minsi ishize kandi ngiye kukibabwira mbabaye cyane. Mu itorero rimwe mu minsi yashize, shobora kuvuga iryo torero iryo ari ryo kuko ibyo bintu byabaye, ariko uwo muntu simuvuga izina, nk'uko nshobora kutavuga iryo torero n'umuntu simuvuga izina, ariko ibyo ngiye kubabwira ni ibintu byabaye. Umubwiriza umwe ku ruhimbi arahaguruka igihe yabwirizaga muri izi gahunda zihari z'amasaha makeya, abwira abantu atari ko ibyo bintu mba numva abantu bavuga ngo Yesu agiye kuza, ibyo ni ibiki? Ninde wababwiye ko Yesu yenda kuza vuba? Izo nyigisho abantu bazivuga ko ari abantu bigisha inyigisho z'ibinyoma, bamwe babwira abantu ngo nimujye mu byaro ngo ibintu ubundi bitagakwiye kuvugirwa ku ruhimbi rw'itorero ry'abadivantisti b'umunsi wa kabiri. Ariko reka mbabaze, umuntu uvuga gutyo ari mu mucyo cyangwa ari mu mwijima? Ibyo ngibyo ubwabyo ni ibintu byahanuwe. Ariko ngiye kubabwira ikintu giteye agahinda. Kuri grupu imwe ya WhatsApp y'iryo torero, umuntu umwe yandika abaza ati, nyuma yaho ati, ubu koko birakwiriye ko abantu abadivantiste b'umunsi wa karindwi umuntu aza ku ruhimbi rwacu akavuga ngo Yesu ntazaza vuba? Ubwo se turabategereje iki none? Maze pastor w'iryo torero ahita amusubiza ngo niba wumva bikubabaje se, kuki icyo ngicyo utakimubarije mu gikari ukabishyira ku rubuga rw'itorero? Undi nawe atari ko yabibwirije mu rusengero muri rusange kandi abarangaho ari abayobozi mu itorero, numvaga kubivugira ahangaha byaba ari byiza kugira ngo uwo muntu mucyahe. Umusange mu gikari hari igihe mugenda mwumva nabi, mufite imyumvire mibi cyane mwumva nabi. None reka mbabaza, umuntu nk'uwo yiteguye kugaruka kwa Yesu? Umushyigikira se we yiteguye kugaruka kwa Yesu? Ubwo se ubundi umukumbi w'Imana umuntu nk'uwo ngo arawuyobora he? Arawuyobora mu rwobo. Uzifuza kumenya ukuri kw'ibyo bintu, atekereza ko ibyo bintu ari ikinyoma, azanyure mu gikara bimbaze, nzamuha ibihamya bifatika naho hantu. Uko ibyo ndi kubabwira ni amakuru nabwiwe kandi wayambwiza. Kandi abari aha ngaha benshi muri mwe mushobora kuba ibyo bintu.
wenda mwarateraniye nawe ahantu kuko sinza abateraniye kuri iri teraniro uko bangana. Kristo yatanze ibimenyetso byo kugaruka kwe, yavuze ko dushobora kumenya ubwo azaba ari bugufi ndetse ubwo azaba ageze ku rugi. Kubazabona ibyo bimenyetso aravuga ati, ndababwira ukuri yuko abo ubwoko batazashiraho kugeza ibyo byose bizasohora. Ijambo ry'Imana rihamije yuko noneho Kristo azaza turiho twebwe turi kubwiriza ibi. Yego rwose. Abazabibonesha amaso ntabwo tuzashiraho kugeza ubwo ibyo byose bizasohora. Ibi bimenyetso byaragaragaye. Noneho tuzi neza tudashidikanya ko umwami ari hafi. Ubwo se umuntu ubwiriza abantu ngo Yesu ntiyenda kuza, ubundi ubwo amagambo avuga yakomora. Nasomye amagambo mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, ngo benshi bazahagarara ku mpimbi zacu bafite urumuri bakongeje ku itara ry'ikuzimu rya Satani. Nyamara abantu nk'abo mu matorero menshi nibo bemewe kubwiriza. Umuntu ukompromayizinga agahakana ukuri kuri ibyo twize, akaba ari we wize unahabwa umwanya, ariko umuntu uvuga ngo Yesu ari bugufi ari hafi, fata uwo muntu n'umwaka. Kristo yaravuze ati, ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Uko ibimenyetso bikomeza kugaragara mu isi, ni nako bigaragara mu itorero. Udashaka kureba ibimenyetso ahandi, nabirebera aho ari. Kuko hose hari ibihamya bidashidikanywaho kuri iyi ngingo. Ntabwo bigombeye kugira ngo umenye ibintu yuko ujya kure. Nushaka urebere ku rubuga rwa WhatsApp rw'abo muhurira, nibwo uzabona neza isohora ry'ubuhanuzi. Ntabwo bigombera igihe kinini. Ni nayo mpamvu iki gihe kwirirwa abantu bajya impaka niba ikintu mutari ku cyumba kimwe, ariko mukaba muri abantu b'Imana, nimugende musenge mubihe igihe ibyo bintu bizagaragara. Niba hari uwagize amahirwe yo kurunguruka ibyo bintu akabibona mbere y'abandi bakabihakana, nimutuze ibyo bintu muba muzabibona. Ubu se ni kangahe intambara z'urudaca zivuka? Ndibuka amagambo yigishijwe n'umwigisha we nimugoroba Alain Mucyo, agaragaza uburyo abantu baba bari mu ntambara. Bamwe bati ntabwo bajya mu nsengero, abandi ngo bajya mu nsengero, abandi ngo bararwanya itorero. Ariko ngiye kubabaza ikibazo. Mu butumwa bwahawe Laodikiya kurwanya itorero birimo, buri wese aragirwa inama ku giti cye ngo yisuzume. Ariko kandi abagizwe abarinzi ku nkike bagomba kuvugiriza impande Siyoni, bagomba kuvugiriza induru ku musozi w'Imana wera ariwo torero ryayo. Umuntu wese agomba kubwirwa ukuri nk'uko kuri mu ijambo ry'Imana, maze wowe utarahisemo ukuri ugahitamo kurengera ibinyoma, nta kibazo nawe bihe igihe uzabona yuko Imana umwanya wahisemo guhagararamo Imana ntibera izari kuhagararira mu mwanya wahisemo. Nta muntu Imana izajyana mu ijuru atabishaka. Kandi niba hari amakuru wowe utabona neza, ijambo ry'Imana ryaduhaye icyo tugomba gupimiraho ko abantu ari abantu b'Imana, ni ukubapimira ku mbuto z'umwuka. Nta kindi. Buriya imbuto z'umwuka nta muntu wazihangishaho. Agerageje no kubeshya gatoya, ijambo ry'Imana rimugaragaza uko ari. Nimuhumure rero. Niba ijambo ry'Imana rivuzwe ukumva hari ibintu udasobanukiwe, kora nka Natanaeli, ugende usenge ubaze Imana uti, ariko Mana, ibi bintu ni ibiki? Ariko kandi nubona ibintu birimo abantu benshi muri iki gihe, uzongera ufata umwanya niba ari unabigiyemo, ujye kubaza Imana uti, ariko Mana, ko wivugiye ko inzira yawe ifunganye. Bikaba bigaragara yuko irimo abantu benshi cyane. Ubu ibi bintu bimeze bite? Nurangiza, numara gusenga, usubire mu ijambo ry'Imana, ushakishe iby'inzira ifunganye, urebe abanyuze mu nzira ifunganye. Noneho muri iki gihe turimo ho biranoroshye, suzuma umurimo wa Eliya, umurimo wa Yohana Umubatiza, umurimo wa Kristo n'umurimo w'intumwa. Uzahita umenya neza niba uhagaze mu ruhande rw'ukuri cyangwa niba uhagaze mu ruhande rw'ibinyoma. None reka mbabaze, kugira aho ngaho ibi bintu birumvikana, bantu bo mu itorero rya Laodikiya, biroroshye cyane kubona ibintu isi, itorero, leta,
abanyamadini bose abizera abatizera bahurira ku ngingo runaka kandi ugasanga iyo ngingo bari no kwinjiza mu bintu by'iyobokamana biroroshye cyane guhita umenya uruhande ugomba guhagararamo nubwo waba udafite ibihamya byinshi biroroshye cyane kumenya uruhande ugomba guhagararamo nubwo waba udafite ibihamya byinshi kwa 21 murongo wa 26 abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega ngiye kubaza abantu bari ahangaha kuko ntabwo nashyize ayo magambo kubera umwanya muto iyo bavuze ngo imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega ibyanditswe bivuga ko hariho amajuru angahe ibyanditswe bivuga ko hariho amajuru angahe yanditswe bivuga ko hariho amajuru atatu ariko ndagira ngo mbabwire yuko muri aya majuru atatu hari ijuru ritazanyeganyega muri aya atatu iryitwa ijuru risumba yandi ariho Imana iri ntabwo hazigira hanyeganyega bivuze ngo ubwo rero amajuru azanyeganyega nabiri irya mbere ni ikirere kigomba kunyeganyega irya kabiri ni mu itorero ry'Imana kubera yuko naho hitwa mu ijuru mu buryo bw'umwuka aho naho hagomba kunyeganyega nabyumvise ndashaka kumenya ni ibintu mubikurikiye muri aya majuru atatu hari ijuru ritazanyeganyega ariko ikirere izuba n'ukwezi n'inyenyeri bizanyeganyega ni kimenye imenye izuba rizatanga inzira ukwezi gutanga inzira kugira ngo Kristo yitegurwe tubone uko tuzazamuka mu kirere nta mugabane n'umwe wo mu kirere uzadukoma mu nkokora byose bizatanga inzira ubwo rero bizanyeganyega ariko kandi no mu itorero naho hagomba kunyeganyega kuko inyeganyega ni naryo ryitwa ishungura ubwo rero ishungura naryo rigomba gukora akazi mbese kugira ahangaha ibi bintu birumvikana igihe ibimenyetso byo kugaruka kwe dukomeza kubibona mu maso yacu hari icyo umwuka w'ubuhanuzi adushinja icyo ni igiki ibihamya by'itorero umuzingo wa gatanu paje 716 mwumva amagambo ahanditse haranditse twebwe nk'ubwoko bw'Imana ntabwo twakoze umurimo yadushinze ntabwo twiteguye guhangana n'ingaruka ziboneka mu itegeko ry'icyumwe ni inshingano yacu uko ibimenyetso by'irimbuka birushaho kugaragara dukwiye kujya ku murimo nibwo dukwiye kugira ubwoba nibwo dukwiye guhunga nibwo dukwiye kubogoza nibwo dukwiye gutaka ahubwo ijambo ry'Imana avuga ngo nibwo dukwiye kujya ku murimo ntihakagira umuntu n'umwe uba mu ntege nke atekereza ibyenda kubaho vuba dukwiriye guterwa akanyabugabo n'igitekerezo cy'uko bigomba gusohora nk'uko ubuhanuzi bwabihanuye kandi ko Uwiteka azarinda ubwoko bwe niyo mpamvu ndagira mbabwiza ukuri ntabwo twagakwiye kuba dufite ubwoba uyu munsi ahubwo ni ikiraka kibonetse kuri twebwe kugira ngo tugaragarize abatuye isi yuko Imana twahise n'ikiranuka kandi isumba ibigirwamana byose ntihakagira umuntu n'umwe uba mu ntege nke atekereza ibyenda kubaho vuba ariko ntabwo turi gukora ibyo ashaka mu gihe tuguma mu nyifato yo kudakora kugira ngo twongere umudendezo w'umutimanama aya magambo muyiteho cyane twongere umudendezo w'umutimanama ntabwo ibintu bigombera yuko umuntu aba afite ibihamya byinshi cyane ahubwo icyo bisaba ni kimwe ni ukumenya mfitanye umubano mwiza na Kristo mbese ibyaha byanjye byarababariwe mbese ngendana na Kristo intambwe ku ntambwe niba hari icyo dukeneye ko adusobanurira tumwegere tumubwire ngo wavuze ko uzatuyobora none biragaragara yuko turi kumva amajwi menshi turashaka kumenya ijwi ry'ukuri ijwi nyakuri ndashaka kubaza abantu bari aha ni bande bakurikiye amateraniro yo gusenga twakoze y'amasaha 24 hari ibanga nshaka kubera kubera ko ntabwo Imana ishobora gushyira abantu bayo mu rujijo ndashaka kumenya niba abantu dukurikiye ndashaka kumenya abantu bakurikiye mu materaniro kuva atangiye kugera ashoje kugira ngo mbereke ibanga Imana ikoresha mu gihe hariho urujijo uburyo Imana ikura abantu bayo mu rujijo kuko irabizi ko turi abantu izi ko nta mbaraga twabona ariko
izi neza icyo yakoresha kugira ngo dukire. Icyo nta kindi ni umwuka wayo. Iyo rero iyo hari ibintu bidasanzwe bishobora gutuma umuntu yibaza ati ibi bintu ni ibiki, tuba dukeneye gusaba Imana umwuka w'ubwenge. Nagira ngo nongere mbibutse icyigisho cyigishijwe n'umwigisha witwa Joel Gakwaya. Muribuka agashushanyo yagaragaje abantu babiri bahagaze kuri side zitandukanye. Umwe yareba akabona gatandatu, undi yareba akabona icyenda. None uriya mubare wari kangahe? Ndashaka kumenya abakurikiye icyo cyigisho cyatanzwe saa sita z'ijo ku itariki 22. Twari dutangiye itariki 22. Muri bariya abantu umuntu warebaga umwe abona gatandatu, undi abona icyenda, uwabonaga iby'ukuri ni kuko ndaza kumenya yuko mwakurikiye icyigisho. Murihangana. Yego, hari umuntu uvuze ati ni bombi. Bitewe n'aho umuntu ahagaze, ibyo abona ukuri kujyana n'aho umuntu ahagaze uwo mwanya. Kandi ukuri ni absolute, ukuri ni ukuri. Rero niba hari ahantu umuntu ahagaze akaba ari kubona gatandatu, wowe ahantu uhagaze ukaba uri kubona icyenda, uri hakurya avuga ati ngenda abona gatandatu, undi ati ngenda abona icyenda, byanze bikunze mwese mufite ubwenge. Noneho mukeneye iki? Mukeneye umwuka wo gusobanukirwa, spirit of understanding. Icyigisho cyigishijwe, muzasubiremo mugishake, cyigishijwe na Isingizwe Viviane. Nimumara gusobanukirwa rero ntabwo muzajya impaka, ahubwo bizaterwa naho mugenzi wawe ageze, kuko mwese muri abantu b'Imana. Abantu bari mu rugendo rumwe, imodoka ari ebyiri cyangwa eshatu zishoreranye, imwe ikaba yarenze mu ikorosi runaka, hakaba hari ibyo ibonyeyo ikakubwita ngewe, bakaguhamagara kuri telefoni bati dusanze hano umuhanda ufite ikibazo, tugiye kudevia muri uyu muhanda, batweretse icyapa kiza kutunyuza ahanaha tugasubira mu muhanda kubera yuko imbere umuhanda wacitse. Mbese icyo uwo muntu ubwiye akora, ahita akugisha impaka cyangwa aratuza nawe yaza kuhagera akabibona? Ndagira ngo ibi bintu tubyumve neza. Yatuza nawe yaza kuhagera akabibona, ariko ntabwo yahita arwanya ayo makuru ahawe. Pawulo yaravuze ngo mugerageze imyuka yose murebe ko yavuye ku Mana. Ubu rero hari ibintu bidakwiye kwirwa bigirwa impaka, ahubwo umuntu abibona bitewe n'aho ageze mu rugendo agenda. Ariko ndagira mbabwira ikintu cyiza ku Mana, nuko umuntu wese winjiye mu irushanwa agakurikiza iby'irushanwa risaba wese, igihe Kristo azahaguruka ku ntebe y'imbabazi, uwo muntu agenewe ubugingo buhoraho. Nuko rero wita umwanya ngo Satani agushyire mu ntambara n'impaka, ahubwo niba hari ibyo mugenzi wawe yabonye wowe ukaba utarabibona, ibyo bigutwaye iki? Komeza usenge, bihe igihe, nawe nukomeza urugendo uzabibona. Gerageza gusa urebe yuko uwo muntu yera imbuto zikwiriye abihane. Nta kindi dukwiye kuzamura mu ijuru amasengesho asaba umwete kandi afite imbaraga, kugira ngo ibyo byago tubirokoke kugeza ubwo umurimo twirengagije igihe kirekire ukorwa. Dusengane umwete kandi dukoreye mu bumwe n'amasengesho yacu. Satani ashobora kugaragara nk'umuneshi, ukuri gushobora gufatwa nk'ikinyoma, abantu b'Imana bakagaragara nk'abari mu kaga gakomeye, ariko Imana izibutsa abayi ibikomeye yakoze kera kugira ngo ibarokore abanzi babo. Ndashaka kubaza umuntu uri muri gahunda kugira ngo anyandikire ambwire niba igihe cyageze nkurikije aho amasaha ageze, cyangwa ambwire ati dushigaje iminota runaka kugira ngo ngire ibyo nsimbuka nihuta tugane ku musozo. Yagiye itoranya mu bihe byose ibihe bigoye abantu, aho bitari kubashobokera kurokoka imitego ya Satani, nyamara yarabarinze kugira ngo barabagirane imbaraga zayo. Ndifuza yuko abateze amatwi iki cyigisho mwumva aya magambo.
uyu munsi abantu bakutse umutima harimo umuntu ukubwira ngo ubu ngewe ngiye gusezera ku kazi byihuse none se niwifatira umwanzuro wo gusezera ku kazi byihuse abo bantu wagomba kugezaho umucyo ubasigiye nde tegereza igihe kigere ugusezerera gusezerera ariko ntugire ubwoba ukiruka n'ubundi ntaho ugiye kubera yuko intambara ziri ahantu hose ariko aya magambo yanjye ndagira ngo yumvikane neza yagiye itoranya mu bihe byose ibihe bigoye abantu ngiye kubabaza ikibazo muri iki gihe ibihe bigoye abantu aho bitari kubashobokera kurokoka imitego ya Satani nyamara yarabarinze kugira ngo barabagirane imbaraga zayo ibyago by'umuntu bihesha Imana akanya ko kumutabara ariko reka mbabaza aya magambo ni meza umuntu uri kuri gahunda akoresha uburyo nyandikira ibyago by'umuntu bihesha Imana akanya ko kumutabara ahari ubwoko bw'Imana muri iki gihe birashoboka ko bwahawe agahe ko gukanguka maze bukamurika umucyo wayo muri ku mucyo w'Imana aho mu kazi reka abantu bamenye gukiranuka kw'Imana ubigaragaze abantu bamenye neza yuko hari Imana wahisemo nuca mu kinyegero sukagenda abantu bazamenya gute yuko wahisemo Imana reka amahame yo gukiranuka uyagaragaze ubwira abantu icyo kwizera kwawe ari cyo n'ibihamya bidashidikanywa maze ureke mwuka w'Imana azakorere muri wowe kandi ibyo bintu Imana yiteguye kubikora niba kubaho kw'abakiranutsi icumi byarashoboraga kurokoka umurwa utizera wo mu kirwa cy'i Sodoma ese ntibyashoboka kw'Imana kubwo gusubiza kwinginga k'ubwoko bwayo yabasha no gutsinda abashaka gukuraho amategeko yayo mbese ntidukwiye kujya ku ntebe y'imbabazi dusaba ngo Imana yerekane imbaraga zayo zikomeye aya magambo ndabinginze muyiteho cyane rekanyahe ibara ry'umuhondo mbese ntidukwiye kujya ku ntebe y'imbabazi dusaba ngo Imana yerekane imbaraga zayo zikomeye urukundo rw'Imana n'imbabazi zayo byakomeje kuburira umuntu uherekera kose n'uyu munsi ntabwo Imana yaturetse ngo duheranwe n'agahinda iratuburira ngo tuve mu kutagira icyo twita mwe byitore umuzingo wa gatanu paje 714 niba abantu bacu bagumye mu nyifato yo kutagira icyo bitaho bakomeje kubame kugeza iki Imana ngo yasukaho umwuka wayo ntabwo babiteguye gukorana nayo kuko batabona inyifato yabo n'akaga kabugarije birenze uko byabaye mu gihe cyashize dukwiye kugira ubushake bwo kuba maso tutigeze kugira dukwiye kugira ubushake bwo kuba maso tutigeze kugira itoro ry'Imana ryahawe kwamamaza ubutumwa bw'abamarayika batatu ngo abari usenga uwo ari we bamenye ko igihe cy'urubanza kiri kugana ku musozo basobanukirwa ibyaha bya Babuloni kugira ngo bisuzumishe gukiranuka kw'Imana kubonerwa mu mategeko yayo bamenye iby'inyamaswa yahinduye amategeko y'Imana basobanukirwe n'igishushanyo cyayo basobanukirwa ikimenyetso cyayo n'umubare w'izina ryayo bamenye ingaruka zikomeye zizakomoka mu kwihuza kw'itorero n'isi ngubwo ubutumwa bugize ukuri kw'iki gihe kugomba kubwirizwa n'itorero ry'Imana mu mateka yayo ibwirizwa ry'ubu butumwa rizabyutsa urwango rukomeye ku bahinyuye imbabazi z'Imana ariko kandi buzazana ububyutse n'ivugurura rikomeye mu mibereho y'abizera b'itorero ry'Imana nk'abyitoro muzingo wa gatanu paje 714 umurimo wihariye wa marayika wa gatatu ntabwo wahawe agaciro kawo nyakuri Imana ishaka ko ubwoko bwawe bujya mbere cyane kuruta uko biri muri iki gihe mu gihe inteko zishinga amategeko z'amahanga zizashaka gufata umwanzuro wo gushyiraho iherezo ry'umudendezo w'idini bene data b'abayobozi bakwiriye kumenya uko ibintu byifashe maze bagakora uko bashoboye kose kugira ngo barwanye imigambi yabo none ibi nibyo biri gukorwa cyangwa amazi yarenze inkombe ahubwo ni ugushyigikira imigambi yabo ntabwo biri mu mugambi w'Imana ko umucyo uva ku bwoko bwacyo uwo mucyo ni ukuri kw'iki gihe mu buryo bubabaje abagabura bashinzwe kubwiriza ubutumwa bwa Marayika wa gatatu ntibasobanukiwe neza n'ibibugize none reka mbabaza
mubona abantu basobanukiwe neza n'ibigize ubutumwa bwa Mariko wa gatatu cyangwa abantu bitaye kuri siyanse y'isi ku buryo abantu basobanura ibintu uribaza utari aba ni abantu b'Imana cyangwa se n'umwuka w'isi warangije gufata umwanzuro muri bari abantu mbere yuko abatuye isi baburirwa abagize itoro bagomba kuburirwa mbere y'abandi kugira ngo Imana itoranyemo abagomba kubwiriza abataramenye ukuri kw'iki gihe uko ubutumwa bwageze ku banyamahanga buvuye ku Bayuda niko ubutumwa buheruka bugomba kugera ku batuye isi buvuye mu itorero ry'Imana igihe ukuri gushyirwa ahagaragara rero gutera ishungura rikomeye ku badashaka kubwakira niyo mpamvu mwitegura abanzi b'ubutumwa bwiza hagati muri ijambo ry'Imana avuga ngo tugomba gutinya b'imbere kuruta gutinya b'inyuma ab'inyuma ntacyo batwaye ndiko zibanze paje 62 ishungura rikomeye ryaratangiye ndetse rizakomeza kandi abantu bose badashaka guhagarara mu kuri bashize amanga kandi bashikana ndetse ngo bitangira Imana n'umurimo wayo bazashyirwa hanze nyamara gushyirwa hanze ntabwo bazasorwa mu itorero rigaragara ahubwo bazagaragara nk'aho abo bantu ari bafite agaciro mu itorero rigaragara nyamara ijambo ry'Imana ribafata nk'abashyizwe hanze barakuwe mu gitabo cy'ubugingo niko zibanze paje 27 nabonye bamwe bafite ukwizera gushikamye kandi batakabani habinginga Imana mu maso yabo hasaga n'ahatentebutse kandi hagaragaza agahinda gakomeye katurukaga ku ntambara bari bafite mu mutima marangwaga gushikama no kumaramaza kandi ibitonyanga binini by'ibyuya byatembaga biva mu ruhanga rwabo noneho mu maso habo harabagiranaga ibimenyetso byerekana ko bemewe n'Imana maze noneho yandura irimo kumaramaza no gushikama ikongera kubagaragara abadayimoni barabazengurutse babagotesha umwijima kugira ngo babuze kureba Yesu maze amaso bayahange umwijima warugagose bityo bitume bareka kwiringira Imana kandi bayivogote umutekano wabo rukumbi wari ushingiye ku gukomeza gutumbira mu ijuru nesa rwa tubwiye ngo umutekano wacu rukumbi ni ugutumbira mu kazi hari ubwo ijambo ry'Imana tubwiye ngo nimuhanga amaso akazi kanyu oya abamarika b'Imana bahawe inshingano zo kwita ku bwoko bwayo kandi ubwo umwuka uhumanya uturutse ku badayimoni watumurirwaga kuri abo bari batumbiye mu ijuru abamarika b'Imana nabo bakomezaga kuzunguriza amababa yabo hejuru y'abo bantu kugira ngo birukane wa mwijima wicuraburindi reka mbabwire iyi Imana itaza kudushyiriraho uburyo nk'ubu abantu bose bari kuzazimira mu icuraburindi niyo mpamvu hashimwe Imana yatanze uburyo nk'ubu ngubu kandi muzagenda mubona noneho rwose inzira zigomba kuba ebyiri ibivugirwa aha ugasanga bitandukanye n'ibivugirwa ahandi ubwo babandi basengaga bakomeza gutakamba babikuye ku mutima inshuro nyinshi imirasire y'umucyo uturutse kuri Yesu warabamurikiraga kugira ngo ukomeze imitima yabo kandi umurikire mu maso habo nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba bari bigize ba ntibindeba kandi ntacyo bitaye bakumiraga umwijima wari ubagose maze noneho babudika umeze nk'igicu cya rukokoma ubu uyu munsi abantu umwijima arangije kuba nk'igicu cya rukokoma ntaho wamenera abamarika b'Imana bavuyeho abo bari bari maze bajya gufasha abari bamaramaje basenga y'impamvu twafashe igihe cy'amasaha 28 turi imbere y'Imana twiyiriza ubusa dusenga kugira ngo Imana idukureho igihu cy'umwijima itumurikishirize umucyo nabonye abamarika b'Imana bihutira kujya gufasha barwanishaga imbaraga zabo zose bakirana n'abadayimoni kandi bagerageza kwirwanaho batabaza Imana bafite kwihangana ariko abamarika b'Imana basize abataragize icyo bakora na gito ngo birwaneho maze sinongera kubabona nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye maze nerekwa ko ryatewe n'ubuhamya budakibakiwa buturuka ku nama umuhamya nyakuri yahaye abanyarawodokiya ubu buhamya buzagira icyo buhindura ku mutima w'uzabwakira kandi buzamutera kwerereza ukuri no kugushyira ku mugaragaro bamwe ntibazatanga ubuhamya bwahuranije bazahagurukira kuburwanya kandi iki nicyo kizatera ishungura mu bwoko bw'Imana
nabonye ko ubuhamya bw'umuhamya nyakuri bwumviwe igice ubuhamya bukomeye cyane amaherezo y'itorero ashingiyeho bwahawe agaciro gake bwa butarirengagijwe bwose uko bwakabaye ubuhamya bugomba gutera kwihana kwimbitse ubwo tugeze ku cyigisho ale mucyo yigishije ejo hashize kwihana kwimbitse abazabwakira bose bataryarya bazabwumvira kandi buzabatunga Imana yasezeranye uburinzi bukomeye ku bantu bose bita ku ijambo ryayo basenye mu gihe nta burinzi na buke bwasezeranywe abasuzugura umuburo uheruka kuba abantu barangije kwinjira mu mwijima ku buryo kubakurikira usibye kugwa mu rwobo ubutazavamo neretswe babandi nabonye mbere bariraga kandi basengana intimba mu mutima itsinda ry'abamarika barinzi babakikije ryari ryikubye kabiri kandi bari bambaye intwaro kuva ku mutwe kugeza ku birenge bagendaga kuri gahunda itunganye nk'umutwe w'abasirikare mu maso habo hagaragaraga intambara ikomeye bihanganiye ndetse n'urugamba rukaze banyuzemo ariko kandi mu maso habo hari hasanzwe hagaragara intimba ikomeye iri mu mitima yabo noneho harabagiranaga umucyo n'ikuzo ry'ijuru bari babonye intsinzi maze batera gushima bikuye ku mutima kandi bafite ibyishimo bizira amakemwa umubare w'abari bagize iri tsinda wari wagabanutse bamwe bari bagosowe maze basigara ku nzira abari banibindeba kandi bataragiraga icyo bitaho babandi batigeze bifatanya n'ababonaga ko insinzi n'agakiza ari iby'igiciro cyinshi bagakomeza kwinyiga kandi batakamba ku bwabyo bene abo ntibigeze babibona ahubwo basigaye mu mwijima maze imyanya yabo ihita igibwamo n'abandi bakiriwe ukuri bakaza mu itsinda abadayimoni bakomeje kubibasira nyamara ntibabashaga kubatsinda ubutumwa bugomba kubanza kubwirwa abagize itorero ry'Imana mu mbaraga ikomeye nk'uko turi kubikora uyu mwanya kugeza ubwo buzangwa ku mugaragaro bugahindukirira abanyamahanga Yoweli igice cya kabiri umurongo wa mbere ni muvugiriza impande Siyoni muvugiriza induru ku musozi wanjye wera abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi kuko umunsi w'Uwiteka uje ugeze hafi Isaya 40 umurongo wa 9 yewe wumvisha Siyoni inkuru z'ibyiza zamuka umusozi muremure yewe wumvisha Yerusalemu inkuru z'ibyiza rangurura ijwi ryawe cyane rirangurure witinya ubwire imudugudu y'i Buyuda uti dore Imana yanjye Isaya 58 umurongo wa 1 shyira ejuru uvuge cyane we kugeruwe rangurura ijwi ryawe nk'ikondera ubwire ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo ngere dusubire mu bya Rodokiya rero byashoboka 3:14 gira 15 wandikire marayika w'itorero ry'i Rodokiya uti uwiyita men umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri inkomoko y'iby'Imana yaremye aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubi iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize nuko rero kuko uri akazi yazo udakonje ntubire ngiye kukuruka ubutumwa bwandikiwe Rodokiya bureba itorero muri iki gihe mbese mwizera ubu butumwa mbese mufite imitima ibyiyumvisha cyangwa mukomeza kuvuga muti turi abakire kandi turatunganiwe ntacyo dukene mbese yamamaza ry'ukuri guhoraho kwahawe iri shyanga ngo rikugeze mu mahanga yose yo ku isi ryabereyeho ubusa Imana yatoranyije ishyanga ry'abantu kandi bagira ababitsi b'ukuri gukomeye gufite ingaruka z'iteka ryose bahawe umucyo ugomba kumurikira isi mbese Imana yarakosheje mbese mu by'ukuri turi ibikoresho by'Imana yitoranyirije turi abagabo n'abagore bakwiriye kugeza ku batuye isi ubutumwa buri mu byahishuwe 14 tugeze ubutumwa bw'agakiza ku bantu bahagaze ku munwa w'irimbukiro mbese dukora nk'uko twagombaga gukora aya magambo ari mu butumwa bwatoranyijwe volume ya mbere page 74 harakomeza intumwa iravuga mu ijwi ryumvikana kandi rihamye igira iti ndababaza icyo muri gukora iyaba mwashoboraga kumva iyaba mwabashaga gusobanukirwa n'akamaro k'umuburo ndetse n'icyo usobanuye kuri mwe no kubatuye isi iyaba mwarasobanukiwe iyaba mwari mwuzuye umwuka wa wundi watanze ubugingo bwe kugira ngo wari mwisobanure n'ubugingo mwari gukorana nawe mugakorana umwete wose no kwitanga kugira ngo mukize abanyabyaha
uvuga ko amuzi nitondera amategeko ye n'umubeshyi ukuri ntikuri muri ukanguka ukomeye kugomba kuza mu itorero iyo abatwamenyaga iyo abatwasobanukirwaga mbega uburyo umwuka w'ubutumwa wari kugenda genda uva mu itorero ujya murindi mbega ukuntu imitungo y'abizera yatanganwa ubushake kugira ngo bashyigikire umurimo w'Imana Imana iduhamagara gusenga no kuba maso dusenga tunganya inzu yawe y'ibigirwamana by'ibishushanyo byatwaye umutungo wagombaga kuba warashyize mu bubiko bw'Uwiteka umucyo ugomba gusakara nk'itara ryaka abageze ubutumwa ku batuye isi bakwiriye gushaka Uwiteka babishimikiriye kugira ngo mwuka we wera ashobore kubasukirwa mu buryo busaze nta gihe cyo gupfusha ubusa dufite dusengere guhabwa imbaraga y'Imana kugira ngo idufashe kugera ku ntsinzi dufasha abari hafi na kure aya magambo ari mu butumwa bwatoranyijwe volume ya mbere page ya 74 abizera b'itorero bakwiye kuburirwa bakamenya kaga kw'iki gihe cya none abarinzi barasinziriye twarakererewe imyaka myinshi mureka abayobora abandi bumva uburyo ari ingenzi gukanguka batinya gutakaza amahirwe mu gihe cy'akaga aya magambo ari mu bihamya by'itorero volume ya 5 page 715 imana mu rukundo rwayo ntabwo iburira abizera b'itorero isize abayobozi kuko nubwo baragijwe umurimo ukomeye ariko nabirababurira ngo bakanguke murekehe kugira umuntu usuzugura ijwi ry'imana kuko idutegeye amaboko twese iyo mpamvu aya magambo mu bihamya by'itorero muzingo wa 5 page 715 waranditse niba abayobozi ba konferansi zacu batemeye ubutumwa twahawe n'imana ngo babushyire mu bikorwa itorero rizahura n'igihombo gikabije niba umurinzi ku nkike abonye inkota ije akwiye kubuza impanda mu ijwi rirenga abantu bakumva umuburo bazagira amahirwe yo guhangana n'urugamba kenshi na kenshi abayobozi bagiye bavuga bati ntimugakabye byaba ari ikosa mwitondere kuvuga muzamura ubwo butumwa bushobora kuba ari impuhwe muri uko kutizera no kudahamya ukuri nk'uko kuri bazaba babwira abantu bati ni amahoro nta kibi kiriho nta gikwiye gutuma mushiduka mwiya hari byinshi itorero riri gukora kugira ngo ibintu bigende neza ese aya magambo namwe muri kuyabona aya magambo yaba ari gusohora muri iki gihe hari byinshi itorero riri gukora kugira ngo ibintu bigende neza ibi byose bizarangira nta kibazo ibi byose bizatuma banga kumva ubutumwa bwatanzwe n'Imana bizatuma impanda y'umurinzi itumvikana nk'uko bikwiriye maze abantu be kwitegura urugamba umurinzi rero yirinda abe maso atinya ko gutindiganya kwe no gukererwa kwe imitima itazimira maze amaraso y'abantu akazayabaza itorero ryabwirije abantu igihe kinini by'itegeko ry'icyumweru none ibimenyetso biranga ko icyo gihe cyegereje biragaragara ahantu hose mureke twe kubarwa mu bakobwa batanu b'abapfu migani ya kristo igitabo cya 2 page 95 abantu bageranywa n'abakobwa b'abapfu ntabwo ari indyarya bageze ukuri ku bantu kandi bakita ku bakwemera ariko bo ntibemere gukoreshwa na mwuka muziranenge ntibaguye ku rutare ngo bemere ko rumenagura kamere yabo ya kera banyuzwe n'umurimo udashyitse ntibagiranye umushyikirano n'Imana maze bituma batamenya kuyiringira umurimo bakora Imana wasubiye inyuma uba ku izina gusa aho uravuga ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya kuko abantu bazaba bikunda bakunda ibanezeza gukunda Imana bafite ishusho yo gutungana ariko bahakana imbaraga za bene abo bantu nibo babona bicika bakavuga bati ni amahoro nta kibi kiriho migani ya kristo igitabo cya 2 page 95 iyo abantu batewe ubwoba no gucogora kwabo binginga abandi ngo babahe icyo babura ariko mu by'iyobokamana siko bimeze nta muntu ubasha kurihira undi icyo abura imico ntitiririkanwa nta wakwizera imana mu cyimbo cy'undi cyangwa ngo yakirire undi umwuka w'imana uyu munsi rero gukiranuka kwa Nowa na Danyeli na Yobu kwakiza ubwabo bugingo gusa Ezekiyeli 14 umurongo wa 22 hashize igihe kinini dutegereje itegeko ry'icyumweru none ibimenyetso biragaragara imbere yacu ko kigeze hasi none ikibazo dukwiye kwibaza ni iki mbese tuzakora inshingano yacu mbese ntidukwiye guhagarara mu mahame y'ibyo twizera tugahamagarira abandi kumenya amahirwe n'inshingano yabo igihe kiradusatiriye bwangu kubagambire kumvira imana kuruta abantu
kumva baremerewe n'uburemere bw'akarengane. Tuzasuzuguza Imana kubwo guceceka kwacu mu gihe amategeko yayo yera ari gusiribanga. Kwihuza kw'amadini byavuzwe igihe kinini, kandi ishyirwa mu bikorwa byabyo byabaye guta amahame ya giprotestani. Umwuka wo kuyoborwa n'ibyanditswe kandi byanditswe byonyine uragenda uyoyoka mu bavuga ko bafite kwizera kwa giprotestani. Uyu munsi duhagaze aho isi yose yamaze guhamya ko amategeko y'abantu akwiye kwererezwa kurusha amategeko y'Imana, akaba ari byo byavuyemo ubuvandimwe buvugwa muri ensikiriko ya Papa Francis yitwa Fratelli Tutti. Ariko ibyo ntibyari kugerwaho ubuprotestani budakuweho. Nyuma y'ibyitoro muzingo wa 5 paji 716. Mu gihe isi ya giprotestani kubw'inyifato yayo iri kwihuza na Roma kugira ngo bashyireho amategeko, twihatire kumenya uko ibintu bimeze, maze twitegereze neza intambara iri imbere yacu uko izabimeze. Abarinzi nibarangurura ijwi, maze bumvikanisha ubutumwa bw'ukuri kw'iki gihe cyacu. Ubwoko bw'Imana nibwerekana aho tugeze mu mateka ya gihanuzi, maze dushaka uko twakangura umwuka wa giprotestanti, twumvisha abisi ubusobanuro n'agaciro k'umudendezo w'idini wagiye utunezeza kuva kera kose. Sereka mbabaza, aya magambo ni meza. Aya magambo arakwiriye muri iki gihe. Tugomba kumvisha abisi ubusobanuro, aya magambo muyiteho cyane, n'agaciro k'umudendezo w'idini wagiye utunezeza kuva kera kose. Ibi bintu ni ibintu by'ingenzi cyane kubitekereza. Abefeso icyo cya 5:18 nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Nyuma y'ibyitoro muzingo wa 5 paji 716. Imana iraduhamagarira gukanguka kuko iherezo riri bugufi. Buri saha yose itambuka mu ijuru hari igikorwa kugira ngo hategurwe ku isi abantu bazagira uruhare rukomeye mu bigiye kugaragara imbere y'amaso yacu. Iki gihe turimo kitugaragarira nk'igifite agaciro gake, nyamara ni icy'agaciro gakomeye mu maso y'Imana, kandi kigomba gufatirwamo imyanzuro y'iteka ryose. Iki gihe turimo kirimo imyanzuro ikomeye kuri twe, ari ubugingo cyangwa kurimbuka by'iteka. Amagambo tuvuga, ibikorwa dukora, umwuka tugaragaza, uzabera bamwe impumuro y'urupfu izana urupfu, ariko ku bandi turi impumuro y'ubugingo izana ubugingo. Amagambo kandi aboneka mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 5:15. Mureke twitegure akaga gaheruka. Ubutunzi Imana yatubikije ni bwinshi, amahirwe Imana yahaye itorero ryayo atazadupfira ubusa. Bene da, mbese mujye mumenya ko agakiza kanyu bwite naho imitima y'abandi izahererezwa biterwa n'imyiteguro mugira muri iki gihe, kugira ngo muzahagare mudatsinzwe mu igeragezwa riri imbere yanyu. Ese mufite iryo shyaka rigurumana kwera ndetse no kwitanga kuzabashoboza guhangana n'akarengane? Niba Imana yaravugiye muri iki igihe kigiye kugera ubwo muzashyirwa mu nkiko, kandi buri ngingo yose yo kuri muhamya izanengwa n'abanzi b'ukuri. Igihe abizera benshi bari gupfusha ubusa muri iki gihe, cyakagombye gukoreshwa mu gusohoza inshingano Imana yaduhaye, tukitegura akaga katwegereje. Amategeko y'Imana akwiriye gukundwa kandi akubahwa n'ubwoko bw'Imana muri iki gihe birenze uko byari imbere hose. Ni iby'agaciro gakomeye muri iki gihe kubwira buri mwizera itegeko rya Kristo, tukabwira abagabo, abagore, abasore n'abana tuti, murondore mu byanditswe nk'uko biri muri Yohana 5:39. Nimutajya hejuru cyane ku rugero rwo gukiranuka mu mibereho yanyu y'iby'idini, ntabwo muzamwiteguye kuboneka k'umwami. Twahawe umucyo mwinshi, Imana itegereje ko ubwoko bwayo bugira umwete ugendanye n'ubudahemuka no gukiranuka. Mu bana bayo hakwiriye kubamo iby'umwuka byinshi, ukwitanga kwimbitse, ndetse n'ishyaka ku murimo w'Imana ritigeze rigerwaho. Ibihe byinshi bikwiriye kwerezwa gusenga kugira ngo ibikorwa byacu byejeshwe amaraso y'umwana w'intama. Dufite kwizera kudahungabana, dukwiriye gusaba Imana mu buryo bwihariye ngo ihe ubwoko bwabo muri iki gihe ubuntu n'imbaraga. Ntabwo twizeye ko twese tuzageza igihe umudendezo uzahagarikwa, ariko ubu twese tubisohoyemo impunzi. Aya magambo yandikwa mu mwaka w'icya 1888. Ntabwo abantu b'icyo gihe babonaga ko ibyo bintu bazabibonesha amaso,
none twebwe tubisohoyemo. Umuhanuzi yaragize ati hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho, arangurura ijwi rirenga abwira ba bamarayika bane bahaye kubabaza isi n'inyanja, mubabaza isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Amagambo ari mu byashu cyo cyaka ni umurongo wa gatatu. Iyi mirongo itwereka umurimo tugomba gukora muri iki gihe cya none. Inshingano ikomeye iri ku bantu buzuye umwuka wo gusenga bari ahantu hose ku isi kugira ngo basabe Uwiteka gucubya ibicu by'ikibi cyose maze yongere aduhinde imyaka y'imbabazi. Ibyanditswe mu mwaka w'1888 kugira ngo dukore umurimo wa databuja dutabaze Imana kugira ngo ifate imiyaga kugeza ubwo abavuga butumwa bazaba bamaze koherezwa mu migabane yose yo ku isi. Ibyo byarakozwe yego. Nkurikije umucyo nahawe amagambo ari mu nama zigirwa itoro paji 88 nzi yuko interuro ngo uku ni ku Uwiteka avuga ikwiriye kubwirwa abantu muri iki gihe bafite ububasha n'ubutegetsi mu isi. Ese amagambo turi gusorezaho murayabonye? Aya ni amagambo asoza. Nkurikije umucyo nahawe aya magambo niba mwayabonye ndashaka ko mbona mwasubirisha ijambo rivuga ngo amen, ariko namwe mubihamye mu mutima. Nkurikije umucyo nahawe nzi yuko iyi nteruro ngo uku ni ko Uwiteka avuga ikwiriye kubwirwa abantu muri iki gihe bafite ububasha n'ubutegetsi mu isi ni ibisonga Imana yaragije ubutunzi bw'ingenzi. Nibemera guhamagara kw'Imana izabakoresha mu murimo wayo. Hariho abantu mu buryo bw'umwihariko bashobora gufasha abantu bo mu rwego rwo hejuru. Abo bakwiriye gushakashaka Uwiteka uko bukeye n'uko bwije bagahora biga uburyo bwo kugera kuri bene abo bantu bitari ukumenya na byo hejuru gusa, ahubwo bakabakuruza umuhati wabo no kwizera kuzima, bakabagaragariza urukundo ruturutse ku mutima, bakita cyane kubamenyesha ukuri nk'uko kuri mu ijambo ry'Imana. Mureke twisuzume uko duhagaze imbere y'Imana. Mureke twumvira inama y'umugabo wo guhamya. Nk'uko byabaye ku Bayuda, ntihagira umuntu n'umwe muri twe ugira ikimutekerereshe ukundi kugira ngo tudakumira umucyo uza mu mitima yacu. Ntibikabe ngombwa ko Kristo atubwira nk'uko yabwiye Abayuda ati nyamara mwanze kuzaho ndi ngo muhabwe ubugingo. Somo dusoresheje ni muri Yeremiya 4:14 ngo yewe Yerusalemu we uhagira umutima wawe h'ibyaha kugira urokoke. Ndasaba Imana muri iri joro kugira ngo umuntu wese uteze amatwi yemere irarika rya Mwuka w'Imana. Ntuvuge ngo maze igihe niga. Aya ni amahirwe yanyu mubonye. Aya ni amahirwe ku muntu wari utarafata umwanzuro ushingiye ku byo kwizera ngo asuzume neza mu ijambo ry'Imana niba ahagaze mu kuri, niba kandi ataguhagazemo. Impamvu Imana yatanze umwanya nk'uyu nguyu n'umucyo ungana gutya ni ukugira ngo twisuzume. Icyampagiye nawe tukemera irarika ry'Imana. Ibi ni byo mbasabira nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Amen. Dusenga Imana. Mana yacu udukunda uri mu ijuru, ni wowe wemeye ko ijambo ryawe rivugwa mu muburo utangaje, ariko ntufata umuntu ku ngufu ahubwo umuhirarika mu rukundo maze umuntu wese akifatira umwanzuro. Tuguhaye imitima yacu, twemeye yuko Mwuka w'Imana akoreramo, ariko kandi no gufata imyanzuro ni ibyacu. Twemeye gufata umwanzuro wo gukorana nawe. Jya ubwanjye utanze iki cyigisho ndifuza gukorana nawe biruseho, ndifuza gutunganywa nawe birenze uko byari bimeze, ndifuza komatana nawe birenze igihe cyose nabayeho. Umurikishirize umucyo wawe abari muri iteraniro, kandi umuntu wese utarafata umwanzuro komanga umutima we kugira ngo ubwire ijwi riheruka ryumvikana. Umuntu wese afata umwanzuro azi yuko umwanzuro afashe ari ubugingo cyangwa urupfu. Tugusabye umwuka wawe cyane mu izina rya Yesu. Amen.